Mama kirezi cyacu, usigaye ubahe umwari utaha ijoro riguye. Ibyo wihaye n'ibiki ko mbona amaso yabaye menshi, imitima yabaye ijana? Bwira nyabusa icyakuraruye, have sigaho wikwima. Umwari ukwiye ntiyiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Ibuka kera mu buto bwawe, ababyeyi bacicikana, bakora hirya bakora hino, ngo babone ikikubeshaho. None wigize umusongarere, reka nta muntu ukivuga, kandi ubwo twari tugutezeho. Ejo uzatega urugori, umwari ukwiye ntiyiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Zirya nkorabusa zijya mu migi, nta kazi kabajyanye, nta shinge nta rugero, ari ukubuyera gusa. Ugasanga bahinduranya amasaha, amagodire, ibiziriko bivuna ijosi, ukibaza aho babikura. Kanyana kacu ntibikagukange, ntugashukwe n'ibihenda amaso, ni nk'umuriro w'amashara ugurumana bikabije, mu kanya gato k'ubusabusa umuyongo ukawubura. Umwari ukwiye ntiyiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Birya byose ntibikagukanye, kubibona ni ukuzahara, ugatanga amagara yawe bakayatera imirwi, abahisi abutazi abagenzi bigendera. Reka kwiyandarika bikabije, reka ntabwo ari umuco w'i Rwanda. Bwa butore wakuye iwanyu, ugasanga ntabangana mba. Umwari ukwiye ntiyiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Umwari ukwiye ahorana ituze, ntahaburwa n'ibiguru. Usanga ateye amatsiko benshi. Mwari waritsweho urugori, ntajya wema usaba iwabo ngo bamurebere igikwiye. Niyishimishije agatwarwa, yikubita agatima. Umwari ukwiye ntiyiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Umwari ukwiye ntiyiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Umwari ukwiye ntiyiyandarika, ahora abitse ibanga ry'urukundo, yinyakura mu turimo twose, ntababaza ababyeyi. Shenge. Ntabatera agahinda. Disi. Widutera agahinda.